Ariko bashaka ifoto, Scovia yasezeranye. Mw'abantu mwe, ntabwo nishingiye, barayibuze, barayibuze pe. Bashaka umugabo twifotoranyije duhuriye mu bukwe bapositinze, twahuriye ku rusengero, twahuriye mu nama. Bati: "Si uyu niwe mugabo wa Scovia?" Abandi batishwita, ntabwo ari uyu, ntuza n'uwa ntuza. Umugabo wanjye, rubanda n'isi, bamwe muri bo baramuhiga. Aho nanjye ndiba umugabo wa Scovia, namushaka, namushaka pe. Abandi bati: "Impamvu buriya muri Scovia umugabo we arakomeye." Pasita, umugabo wanjye aracyakomeye n'ubu pe, arakomeye kuruta abagabo bose muzi mwese. Abagabo bose ku isi banzi nambaye, nawe nturukiriya muri korodoro. Dushe ngiriye pfiriya, murayireba, nkagenda nkoga, nkavayo, nkarenga, nkagera iriya, nkagaruka. Murabireba nawe ukuntu ibintu byifashe. Uyu muntu rero nahisemo ko abandi barimo gushaka ifoto yanjye wenda nsinziriye babuze, wanzi nambaye ukuri, niyo mpamvu akomeye kuruta abandi bagabo. Uriya babifashe kuri kamera bambwirire. Ariko igikomeye ni iki? No kuva kera, ntaramenya ko WhatsApp zizaza, ntaramenya ko ibi bintu bizaba, sinigeze negeranya ibyo bintu ngo mbishyire hanze. Nari nzi ko abantu bazamenya ko nitwa Scovia Mutesi. Ntabwo abantu bigeze babona ibyo bazana. Mwa bantu mwe, bamwe dufite stock z'intambara. Muremera ko hari imyaka tuzagera tukabona impunzi zihunga amafoto, igihe kizagera tukabona impunzi zihunga videwo, umuntu akava mu Rwanda akajya muri Amerika, muri leta itagira umunyarwanda utuyemo, ahunga videwo, bakajya ntihazagire umenya iyo aturuka. Bajya bamubaza ati: "Jyewe iwacu ni muri Senegali." Niba yirabura, yaba inzobe, ati: "Dutuye hafi ya Etiyopiya iwacu," kugira ngo hatazagira umenya ko ari uwo mu Rwanda ngo bamuhuze n'ifoto. Abo byarenzeho rero tukabikora, ahahise ntabwo tujya tuhaba, tuba twarahavuye, ariko aho turi n'ahazaza twahaba. Rero iwacu ni mu cyaro, ni i Kigali vuba. Pasita, agakweto karekare iyo nkambaye bambwira ko ngendanye, ariko nkavuga ngo nzahengama kugeza ubwo muzamenyera ko guhengama ariko ngenda. Bagera noneho bakabona ntabwo mpengamye kuko inkweto yananiye, bakagira ngo ni ugukimbagira. Ariko ntabwo bazi hagati yo gukimbagira no kunanirwa n'inkweto n'iki kirimo kuba, kuko sinabahaye umwanya wo kugisobanura. Ndagira ngo mbabwire, babyeyi, ntimukajye mwisobanura ku mpamvu z'amahitamo yanyu. Isi duhoza mu manza, isi ihoza ituburanisha amahitamo yanyu atangiza umuryango. Ariko iyo ufotoye ifoto ukayipaburishinga cyangwa ukayishyira hanze, ubwiye rubanda ruto n'urukuru, urwarezwe n'urutararezwe, abarwaye mu mutwe n'abazima, abanyabwenge n'abaswa, ngo mwese nimuze mugire icyo muyivugaho. Iyo uyipaburishinze nicyo uba uvuze: mwese nimuze mugire icyo muyivugaho. Nibaza kuyivugaho rero ntukarakare, kuko wabahamagaye. Umwana afashwe n'umuriro, ushyize akantu mu kwaha gapima, ndagakura he, kaba kakiza gatya gafitemo umuriro upima akanga, ukagapositinga n'umwana wateye akantu. Mu by'ukuri ni muganga wohereje ngo umaze ngo umwana iyo afite umuriro ungana utya aba yarembye, cyangwa umwana muganga arimo arashaka umutsi ngo amushyiremo amuvure malariya cyangwa icyamuteye, urimo urafotora umwana wadupositingiye. Noneho mwajya kubihura rero mwe b'abarokore, mukandika ngo: "Uwiteka ube mu ruhande rwacu." Nuko ab'amarangamutima bakijijwe bagatangira ngo: "Yesu ari kumwe nawe, mukozi w'Imana, mwene data, muvandimwe, turimo turagusengera, mukobwa wa Yesu, ntugire ikibazo." Abo si ababaye imfura. Dufite abandi bantu bari buze bafate ya foto bandikeho ngo: "Ubundi si uyu?" ngo: "Ubona yazamara iki?" ngo: "Nashaka apfe." Uwo ni umwana wawe. Abandi agafotora umwana we, akavuga ati: "Mukobwa wanjye mwiza Imana yampaye." Batari kubwiyo bavuze abana beza, ubona ari uwo koko? Ubona uko icyana cyawe gisa nk'impyisi, ukababara uti: "Umwana wanjye bamututse." Mu by'ukuri nta muntu watutse umwana wawe. Hello, nta muntu wigeze atuka umwana wawe, niwe wamututse. Ese iyo foto niba uyikunda, iyo uyishyira muri salon mu rugo, niba ushaka kujya ureba umwana wawe umukumbuye ukamurebera kuri telefone? Mu Kinyarwanda bajyaga bavuga ngo murarata abana impyisi, murarata ubuzima bwanyu kandi abantu ari indiscipline, murarata ubuzima bwanyu abantu ari abapagani. Muri iyi si dufite abantu batatu tubana nabo: umuntu ukwanga atakuzi, atarakubona, akababazwa n'icyo wakoze kizima n'icyo wageze, akakwanga completely, none ugasigara umugiriye imbabazi, ukavuga uti: "Se Mana, uyu muntu ubu hazabaho ate, kazapfa yiyahuye koko? Ubu azize iki?" None ugasigara umugiriye imbabazi aho kugira ngo ubabare. Hakaza undi muntu wa kabiri uhora ugusabira, ugukunda atarakubona. Tukagira n'abandi bantu badukunda, tubana nabo, bakadukundira uko batuzi, uko twakuze, iterambere ryacu, kandi bagahorana kwifuza ko babona dufite byiza biruta. Ariko uyu muntu twanga tutamuzi, tumuzi, kuki tumuha umwanya wo kuduhemukira? Kandi mwese uko muri hano ntabwo mufite imitima yo kwakira uko abantu babavuga. Mushobora kwiyahura, ushobora kwiheba, usigara wibaza uti: "Eh, ubu abantu ubwo banyitegereje, si ya foto yanjye babonye abantu bamvugaho?" Ntiwari wambaye ubusa, ariko umuntu yakuvuzeho nabi. Nicyo ndimo mvuga ngo abantu nimugerageze ubuzima bwanyu mubusangize abo mu buzima bwanyu, sibyo?